Umva ukuri mugenzi wanjye. Ushobora ko aramenyereye guteteshwa, gusheshengwa, gutinywa ntubwiga uko biri. Ariko umva ukuri. Ugomba kwigoboka muri ubu buzima. Zaburi 104:14-15 haratubwira ngo ndita ku ijambo rimwe gusa rivuga ngo umutsima ugaha abantu imitima ugaha imitima y'abantu gukomera. Buriya muri ubu buzima busanzwe uko tubaho tugomba kurya ku gihe, tukaryama ku gihe, tugahora tunezerewe, tugakoresha ingingo, kwitoza gahunda. Ibyo bintu byonyine ubwabyo gusa tugomba abari kwigoboka. Umuntu agomba icyo bita sekuru cyangwa se ubutabazi. Mwene muntu nubwo yatabarwa na leta, nubwo yatabarwa n'amahanga, nubwo yatabarwa n'abaturanyi, nubwo yatabarwa n'abavandimwe, ariko atazi kwitabara, atazi kwigoboka, abahuye na kaga, umva ukuri. Tukajya uhora akimuhana akazi imvura ihise. Jya umenya kwitegura, umenye kwitabara, umenye kwipangira, ugomba kurya ku gihe, kuryama ku gihe, guhora unezerewe, gukoresha ingingo, kwitoza gahunda. Ibyo nabyo birakenewe cyane. Niyo mpamvu. Ibyo byose wategerezaga hanze ngo abandi babikora ari bo bamesa, abandi ari bo bateka, abandi ari bo bakoropa, abandi ari bo bagenda, abandi ari bo bahamagara, abandi ari bo batanga amayinite, ni ubuzima bubi. Jya wigoboka. Niyo mpamvu ukeneye vitamine A, C na E. Aya mavitamine uko ari atatu bayita ngo ni amavitamine arinda umugese mu mubiri, ibyo bita antioxida, yarangiza bikaba bituma umubiri w'umuntu A ituma amaraso aremwa, C ikayatera ikayarinda indwara, E iri mu bintu bituma umunezero uboneka mu maso, umutima ugatera neza, imyanya yo kororoka igakora neza. Rero ntabwo tubitindaho, ahubwo kuko ari ukwigoboka, mu gitabo cyitwa Krokeravi, paji ya 74, ho hatubwira amagambo nakunda ko buri wese yazirikana. Iyi vitamine C iba muri pavuro, iba mu nkeri, iba mu maronji, iba mu ndimu, iba mu runyogwe, iri mu mashu mabisi, ikagira muri epinari, imyembe irayigira, tomate irayigira, radi irayigira, anana irayigira, uburo burayifite, onyo irayifite, ibindi binyampeke byose birayigira. Uhereye aho twatangiriye, ubwo kuva hejuru ni ubusumbane bwabyo. Umwana akeneye miligrame hagati ya 40 na 45 ku munsi. Umugabo akeneye miligrame 60. Umugore akeneye 60. Umugore utwite akeneye vitamine C kuri miligrame 70. Umugore wonsa akeneye 95. Niyo mpamvu ubwo vitamine A irema igikanka cyo bita skelet, yarangiza ukabona umutwe urahari, amagufa arahari 206, amenyo 32. Muri ayo magufa harimo imitwe itatu, yarangiza hari amaremare, hari udutoya, hari ahagoramye, hari afatanye. Ibyo byose ayo magufa yose Imana yaguhaye, Imana ishaka yuko yafata neza, ariko A niyo yafata neza. Imihore byo bita miscle yarangiza nayo ifatwa neza ityo, imitsirimo nayo ifatwa neza ityo, urebye ingingo zose nuko zifatwa, A niyo zikora. Ntigarukiraho gusa nuko A ishinzwe kurema amaraso, byo bita globule rouge. Vitamine C irema abasirikari ku buryo mu gufasha umwijima gusohora imyanda mu mubiri, mu gufasha amaraso kugira ngo ashobore kwirwanaho aticwa na infection, haba hakenewe vitamine C. Ariko umunezero w'ubuzima nabwo, iyo umutima uteye neza kandi imyanya yo kororoka igakora neza, uburya umutima wateye neza, imyanya yo kororoka nayo igakora neza, kimwe mu munezero w'ubuzima kiba kiriho, kuko umuryango n'ubuzima n'icyerekezo biba bihari. Niyo mpamvu igihe umutima wawe utera neza, urebe uri buryo ufite ibyumba bine, reba impyiko zawe zakoze neza, zirebe n'ebyiri mu muntu ziri mu mpande zombi z'amatako, yarangiza zigira imiyoboro ijyana mu ruhago. Reba, isa n'uwitegereza, urebe ukuntu zicoye, yarangiza ongera urebe igifu cyawe gituje, n'agafuka gahengamiye ibumoso, yarangiza gafite umuhehe uva mu kanwa n'ujya mu maramato, yarangiza urebe uko Imana yakuremye, ukuntu ari byiza, yarangiza ariko byiteho, bya ku gihe, byama ku gihe, hora unezerewe, koresha ingingo, kwitoza gahunda. Aya mavitamine uko ari atatu urayakeneye. Amwe ari mu mavuta, dufite amahirwe yuko ka karoti igira vitamine A, C na E. Tukagira umwembe ugira vitamine A, C na E. Noneho kubw'ibyo, Imana rero nidufashe. Natwe tujye tumenya kwigoboka, kugira ngo nibura ugomba kwigoboka mu buzima, gutegereza hanze akimuhana akazi imvura ihise, umva ukuri nawe uhereye none, va muri ubwo burangare, wite ku buzima bwawe. Imana igufashe mu izina rya Yesu.